Yes, turi kuri Kigali Pele Stadium asojwe umukino w'umunsi wa 9 ari nawo usoza iyi journée bikaba birangiye rero ikipe ya PFC itsinze Vision ibitego bibiri ku busa byombi bya rutahizamu mu Eritrea Mamadusi akaba rero ari umukino mu byukuri wagiye kuba nyuma y'amakuru menshi cyane yarari muri ikipe y'ingabo cyane ko biherewe wenda ku buyobozi bukuru ndavuga retired Kano Richard Karasira akaba yamaze gusezerwa ku buyobozi bw'ikipe ikipe rero ikaba yaramukijwe deo ibyo byose kabiri byo tugiye kugarukaho muri sanswe rero n'ibyiringiro zende kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze umeze neza meze neza kumugoroba urare ni yose rwose morale igomba kuba ari yose burya mu minsi yose muragomba guhana morale aho ni sawa cyane hanyuma nari nangiye vugana ni umukino APR FC ibunya ndi manota 3 ariko inkuru irimo ikomeye n'ubuyobozi wenda gushya twabonye delegation y'abafande 10 mu byukuri bari biciye muri VIP guhindura team manager guhindura umuyobozi mukuru Colonel Karasira ibi byo noneho twavuga ko uyu mugabo azibukirwa kuki mu mezi 17 yarayoboye ikipe ya APRFC bo bikomojeho ikipe ya APRFC yashyize akadomo ku mpinduka imaze iminsi ikora kuko ni APR imaze iminsi ikora impinduka uziko zatangiye kuri APR zose za basket none tugiye kuza muri finance ishyiramo usa nkaho ushinzwe ama logistique n'inkwano y'ibikorwa bya buri munsi bya by'ikipe ibikoresho byose hanyuma imaze iminsi bavugurura ihindura team manager ihindura ushinzwe none amafaranga ejo bundi na warasezererwa hayagezeho ku muyobozi urebye muri komite yose yari isanzweho kuko Prince President yaragiye we yagiye mbere habanje kwenda yose icyo munyamabanga wari umunyamabanga mukuru Masabo kontari yarangira abagiye ku bandi ntiyanasimbuzwa haza kugenda Vice President akaba ari Regis waje kujya mu ikipe ya Simba ntiyasimburwa hasigara nkaho APR isa nkaho inzego hafi zose zituzuye hasigaye chairman ndetse na timu y'abantu bakoranaga harimo Kalisa Georgine we wabonaga akora nk'imirimo myinshi akagitinga nka SG akaba yashinzwe umutungo na logistique byose ugasanga niwe ubikurikirana rero hari hashize nk'ameza bira APR iri mu mavugurura yo gushyira mu buyobozi bushya none birangiye afande chairman akaba ari retired Kano nyine Richard Karasira nawe ase akwiye kuri no mwanya umuntu yavuga ko asezerewe wenda ntabwo wabimenya ubwo ntabwo wagira manda ngo umenye ngo ari kuzarangiza igihe n'iki ariko ntabwo amaze igihe kinini kuko amaze umwaka umwe n'amezi arindwi ni igihe gito ugereranyije n'ibyo yari yitezwemo ashobora kuba ari umwe mu bayobozi bamaze mu gihe kinini toya muri APR mu bandi bamubanjirije ko nta wundi mwanya yaciye uretse kuba yaciye muri Marine akaba yavuyemo rero mu ikipe ya APR Football Club uyu mugabo rero akenshi iyo umuntu atandukanye naho yarari cyangwa se hindura ibi myanya abantu benshi baribazatse azibukirwa kuki usibye wenda igikombe batwaye umwaka ushize badatsinzwe kongera kugerageza mu matsinda nayo wenda niyagezweho ariko mu by'ukuri ubuyobozi bwa Colonel Karasira muri APR umuntu yagerageza kubusobanura gute bo cyangwa bwaranzwe n'iki hari ikintu kimwe cyaranzwe ubuyobozi bwa Karasira muri APR ni kimwe cyonyine ni nkaho yafana Karasira afungura imiryango abafana buri APR se kuva kera n'abayobozi bose bagiye bayica umwe ku wundi ni ikipe abonaga ko yego ni ikipe ya gisirikare n'ubundi iracyari ikipe ya gisirikare ariko ntabwo ubonaga nk'aho idadira akabyita kudadira ni ikipe makuru yatapfa gusohoka ni ikipe utashobora kubona abayobozi wenda birekura cyane ngo basabane n'abafana n'ubwo wenda bajyaga iminsi yo guhura ni ikipe nyine yari imeze nk'aho yari ku murongo ariko washyizweho ku buryo byenda kumera nka Yodre n'ubundi isanzwe y'ingabo z'igihugu nk'uko ari ikipe y'ingabo z'igihugu ariko urebye yafande Karasira mu gihe cye yamaze muri APR wabonye ko abantu benshi bisanzemo n'abafanaga andi makipe wenda batakukurikira ntibyapfaga gukunda ko wabona umuntu utari umufana wa APR wenda ari aho hafi y'ikipe yegereye ariko bisa nk'aho byabaye hanyuma icyo ni kimwe hanyuma mu kibuga nk'ibisanzwe ni ikipe ya ni yo komite ya mbere rwano bazibuka ko komite ya fande musima ko yariyo ya nibwo ninjya kwigendera yariyo yasoje gahunda y'abakinnyi yatangiye na gahunda y'abakinnyi b'abanyarwanda n'iyi komite ya Richard Karasira niyo yagaruye abanyamahanga muri APR hashize yakiri n'abafana babyifuza kuva mwaka 2012-2013 avuga ati tubigenze gute turashaka ko abanyamahanga bagaruka ariko ku bwa Karasira icyo kintu nacyo kizahora kibuka ko aribwo abanyamahanga abonye kugaruka muri APR FC batari bahari ego hanyuma se buriya icyo twavuga wenda atabashije kuzuza ibyo yari yitezweho atabashije kugeraho byinshi kuko urumva kugarura abanyamahanga biba bivuze ku
guhatana kushuko byari bimeze yasanze ya PFC ni yan beaten nan ihari uzwe yari yakozwe na Adel Mohamed Eladi yamaze gukina mu rwanda cy'ikipe ya gatanu bango rikombe bino byari byaratwawe yasanze urumva PFC isanzwe no muri twari ko bya champion ariko ina bitwarisha abakinyo b'abanyarwanda kubwe yari urumva ko niba bari bamuhaye abanyamahanga bino myaka 2 yagomba kugaragaza itandukaniro oryo ku ruhando mpuzamahanga bitandukanye n'ibyakorwaga wenda n'abanyarwanda ariko imikino wa marushanwa yakinye mpuzamahanga agera kuri abiri ntabwo yayitwayemo neza ni Mpinduzi Cup yagiyemo ntiyayitwaramo neza aza kujya muri Sekafa Kagame Cup itarimo makipe akomeye menshi kuko yapera urebye niyo kipe ifite izina mu karere yari ihari ariko nawe birangira nayo atayitwaye ubwo indi mikino ikomeye yindi ya Magarandevu ni umukino yatsindi hano kuri Kigali Pre Stadium muri kipe ya Rayon Sport muri Super Coupe ubwo ni nebyiri zombi ko ya uyu mwaka ushize yatsinzwemo na Rayon Sport iyo umwaka yatsindwa na Police n'ubwo gutsinga mu mafinali nkayo ngayo ni ibintu biba bitoroshye igikombe cy'amahoro ni make ni champion yo ni champion atwaye urumva ko ntabwo ari ihagije ku bintu byari byitezwe kuri expectation noneho n'umubare w'abanyamahanga bari bahawe ikipe ya Pepe bitari bisanzwe umuntu yavuga ko muri rusange urebye mu myaka yashize ariho umusaruro wagiye hasonyaje n'indi myaka kuri uyu mukino wa Vision wumvaga ubwo ndavuga ubwo komite cyarije niba ariko okay nabavuga ko baraje muri komite ibivugwa yuko ari bo bayobozi bagiye kuramuswa iyi ekipe y'ingabo wenda wabanza no kubatubwira amazina umuntu abatarametriza ni Fande Deo Yes, Brigade General Deo Mutangana abantu baramuzi ko yigeze kuba mu ikipe ya Marine buri hano nawe yaciye mu ikipe ya Marine FC niyo bivuga ko ashobora kuba ari ugiye kuba chairman w'ikipe ya PFC muri ino myaka iza akaba ari ugiye kuyihabwa asiri nayo no kuri kintu cyo abantu bamubonye ariko uretse nibyo ngibyo nkuko rero bikomojeho kuba twabonye abayobozi b'ingabo benshi bari bahari ari na team manager ngo nawe we yatangiye nakazi we kwana we yatangiye rwose we yaraje no kutashira kavuna umuntu none ngiye nari ni kuvuga muri tribune wumvaga abantu bavuga ngo abanyamupira ngo bagarutse ngo ya peri ya indingo yenye ngo yakigeshe aho wenda yakigeshe igitsure ngo kiragarutse abantu benshi babwiraga kavuna menye nami kinagira nibyo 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 ya nibyo nakubwira ngo ino komite ya afane karasira isa nkaho yagaru nyine hindu ya peri yafunguye imiryango igitsure kiragabanuka iba nk'izindi kipe za yuko igitinyiro ngo cyari cyaragabanutse ikibintu abantu barayive yuko mu karere abandi bose bari kuza uhere kuri uyu Afande Deo n'abandi bwo ba Meja Kavuna n'abari kwigeza no kwa muri APR ya mbere kugiye cyadirwa byibuka muri za Covid yarahari no kuvuga ngo n'umuntu umenyera ikipe ya APR ariko nyine utavugirwamo umeze gutyo uri straight n'abantu nyine bavuga ngo turabyiteza sinzi niba bazakomeza mu rongo wa Karasere ndo gufungura abantu bose bakinjira cyangwa se cyagitinyiro cyagitsure cyagisirika kizongera kikagaruka ariko ni komite yitezwe nange kubwira ngo ikindi cyagaragaye ko no mukino wenda kitakinamenyerewe no kubona abayobozi bakuru b'ingabo benshi bazira kimwe kuri Sport Stade warumaritsa kantu ubundi nibyo nari ndi gusesa abantu mu hariya amatangazo yo muri arena ashobora kuba atari ubwa mbere ariko bibagake yo kuvuga ati nyabuna ni imodoka plaque ni mujye gutanga inzira ayo matangazo tuyumva muri ari muri peru ubundi matangazo rero ahubwo ni ubwa mbere nyine ariko nzero mare yasubiye cyavuba ubwa mbere numvise amagana batanga inzira bigare kwa abayobozi benshi harabayobozi benshi muri peru bose ari kingari inyuma numvaga niho basoka cyakare bikwereka nyine kuri uyu mukino wari witabiriwe n'abantu b'inze gutandukanye bara abantu bakomeye cyane bakomeye benshi ari ikintu cyo kwishimira ubwo ni ikintu cyo kugaruka ni ikintu cyiza cyo kwishimira ariko ubwo hasigaye nyine kureba noneho mu kibuga niba hari iminota zizaba ugeze ahantu rero nshaka ko dusoreza iya peri bari kuvuga ati abanyamupira bagarutse babandi benyewe baje na peri bigaragara yuko okay nta gitutu gikomeye wenda nuko match zayo nyinshi zabaye ibirarane ariko urayibona ukabona ntabwo iri kuryana neza nk'uko urumva hari ibimenyetso yari yatanze mu mikino nyafurika isezerera za piramide bayireba mu maso barahangana noneho aho wari witeze yuko igarutse mu Rwanda noneho gusa kitanditse cyangwa se noneho gutsinda bya bindi ikumvenka yiruka cyane bisamo nk'ibyanze ya bisa ubwo itega peri none imeze uko yitega impinduka zose nshyashya zitazizana n'ibintu bishya kandi zizana no musaruro haba niburayi haba no mu Rwanda twari bonye muri Rayon Sport ubwo ubuyobozi bwahindukaga no muri APR nicyo abantu bitezeho ntago abakinyi bashaca bari buze ntago ako staff technique bivuze guhinduka cyane ariko iyo motivation yo kuva ko ari byahindutse baba bakinyi aba mu bafana bonye ko n'abafana ugenje n'imikino yabanje abafana bari bitabiriye uyu munsi haraza kugira igihinduka muri performance y'ikipe ya PFC cyane akaba ari ibyo ngibyo rero ni committee niba twari dukoze ku buyobozi ndetse no uyu mukino wa APRC ubwo ibindi namwe mutubwire muri comment ese chairman Karasira muzamwirukira kuki hari ibyo ubona bitakunze icyizere abari kuvuga bagomba kuramutswa ikipe bikizere kirangana gute ibyo byose mwabitubwira muri comment ibyo byose na Jado dukuze ubwo twereka dusubire ubutaha mu biganiro byacu bindi hano kuri IGSport nk'ibisanzwe